chaîne est abonnée. Vous êtes une voiture à monter des cours. Après, après des cours, on va signaler les meilleurs cours.
cyagatanu rero mugomba kuba mwujuje nuko mugomba kuba mutararanwe cyangwa se umwe ari undi. Tumaze kubona ko ibi byose mubyujuje, tumaze no kubaranga mu gihe kigera ku byumweru bitatu. Tumaze kubona ko namwe mwemera cyangwa mwemeye kubabera abahamya b'uyu muhango, nta n'umwe ugaragaza impamvu yatuma tutabashyingira. Ndagira ngo bagenzi bacu tubabwire icyo amategeko abasaba none, kuko mwiyemeje gusezerana hari ibyo amategeko abasaba. Icya mbere amategeko abasaba ni uko umugabo n'umugore bafite inshingano zingana ku rugo rwabo no ku bana babo. Buriya mufite inshingano zingana, umugore basaba ko mwemeje kurushinga ni uko mufite inshingano zingana urugo rwanyu mugiye kubaka no kubana muzabyara. Ni inshingano z'umugabo n'umugore mwenye. Icya kabiri ni uko umugabo n'umugore bagomba kubana bakubahana kugeza batandukanye bibogeye amategeko. Aha imibanire yanyu urugo mugiye kubaka ugomba kurangwa no kubahana. Umugabo yubaha umugore n'umugore akubaha umugabo kugira ngo wa muryango leta yifuza ugerweho, atabaye kubahana na wamwishe cyangwa se mutubahirije icyo amategeko asaba. Icya gatatu ni ku byerekeranye n'imicungire y'umutungo. Aha itegeko riteganya uburyo butatu bw'imicungire y'umutungo w'abashakanye. Uko mugiye gushakana amafoto ya mbabayeho anga ibyerekeranye n'imicungire y'umutungo w'abashakanye. Itegeko riteganya uburyo butatu bw'imicungire y'umutungo w'abashakanye. Ugiye gushakana rero imitungo mufite niyo muzagira, itegeko ribasaba ko muhita mu buryo muri bumvikanyeho tukaganira ku bitawugiraga mbere. Itegeko rero hano riteganya uburyo butatu bw'imicungire y'umutungo w'abashakanye bwo bukurikira. Hari uburyo bwa mbere bw'ivangamutungo rusange, uburyo bwa kabiri bw'ivangamutungo w'umuhano, uburyo bwa gatatu ni ivanguramutungo risesuye. Aha ngaha murahitamo uburyo bumwe. Iyo mwise bw'ivangamutungo rusange cyangwa gukora amasezerano mwamugiranye, mu masezerano y'ivangamutungo rusange umugabo n'umugore bashyira hamwe ibyo bari batunze mbere yo gushyingirwa byose, bamara kubana bakajya bahanira n'ibindi, kandi bombi bakaba banganya ububasha kuri uwo mutungo, umwe akaba atafata icyemezo kuri uwo mutungo cyo kuwugurisha, kuwutanga nk'ingwate cyangwa se kuwutanga nk'impano atabyumvikanyeho na mugenzi we. Ubwo buryo bwitwa ivangamutungo rusange. Iyo musezeranye ivangamutungo rusange rero buriya ni imyenda yose cyangwa amadeni muba muyavanze. Urugero ushobora gukundana n'umukobwa, wenda ugasanga wenda umukobwa yari asanzwe afite ideni wenda yafashe muri banki runaka ashaka kwiga, akaba atarabikubwiye mukaza mugasezeranya ivangamutungo rusange. Ejo nimugera mu rugo akananirwa kwishyura rya deni, bazashakisha aho ashobora kuba afite imitungo hose. Nibaza bakagwa ku nzu yawe ukavuga uti iyi deni yarifashe mu myaka itanu ishize, twebwe tumaranye umwaka umwe, ariko ukirengagiza ko amasezerano y'ivangamutungo rusange ni imyenda muba muyiguriyeho. Uburyo rero musanze ari bwiza ni ngombwa guhitamo. Ikindi cy'ivangamutungo rusange nta makosa ajya abaho, wenda nk'umugabo ashakana n'umukobwa, wenda umukobwa niyo akirangiza kwiga, umugabo yari afite imitungo wenda yahawe n'ababyeyi amasambu n'inzu n'ibindi, ejo mwamara gusezerana ivangamutungo rusange
ufite ikibazo ushaka gukemura ubundi ngiye kugurisha iriya nzu y'ubugiro. Umugore ati ntabwo ibishaka. Ati ntabwo ari gute, wowe waje ejo bundi nta n'icyo wazanye, none urakoze kurusha umutungo unasigiwe na data, usigiwe na so. Ariko ukigeza ko mu isezerano wasezeranye ivangamutungo rusange, ubwo ari imitungo papa wawe yakubaze n'ibyo wakoreye abifite uruhare 50% nawe 50%. Uriya ntabwo wemerewe guhemba 100% ngo utwerere umuntu 80% utabimbikanye n'umugabo cyangwa utabimbikanye n'umugabo kuko umushahara muhuriyeho. Muhe amashyi aba bantu bibaza. Buriya ntabwo batayagize. Imbuto yaje ni nyinshi naho amapakingi zabuze. Wiyumve bikaze buruhe. Uburyo rero bw'ivangamutungo rusange ni ukubukora. Ariko hari uburyo bwa kabiri bw'ivangamutungo w'umuhahano. Mu masezerano y'ivangamutungo w'umuhahano, aha ngaho umugabo n'umugore basezerana ko buri wese imitungo yari afite atarasezerana gukomeza kuba umwihariko. Mwamara gusezerana imitungo mwakunguka nyuma yo gusezerana niyo muhuriraho. Uburyo rero bwita uburyo bw'ivangamutungo w'umuhahano. Buri wese imitungo afite ikakomeza ikabiya akayicunga uko ashaka nk'uko abyumva. Mwamara gusinya mutashye imitungo mwakunguka guhera uwo munsi niyo muhuriraho. Iyo muhashye mukimara gushyingirana. Akaba ari uburyo bwa gatatu rero bw'ivangamutungo risesuye, ni amasezerano umugabo n'umugore bagirana bombi batarimo undi muntu uri ko buri wese mutazigera muvanga umutungo na rimwe. Aha ngaha buri wese atunga ibye akabicunga uko ashaka akabicungira n'aho ashaka. Mugarura ku nshingano gusa zo gutunga urugo. Mu buryo rero ari butatu ni itegeko ko bagiye gusezerana bahitamo uburyo bumwe bumvikanyeho. Icyakora itegeko ryemera ko mumaze igihe runaka mukabona amasezerano mwahisemo atakijyanye cyangwa atakibanogeye, icyo gihe muhitamo ubundi buryo bumvikanyeho mukabisaba urukiko rukabibemerera, akaba ari bwo buryo natangira gukurikiza. Mbese musezeranye mu mategeko ikintu cyose cyakora ku isezerano mwagira byongera bigaca mu mategeko. Iyo mugiye gutandukana no mu mategeko, iyo mugiye guhindura uburyo bw'imicungire y'umutungo mu mategeko, ejo hari umugabo wari uzatampamagara yasezeranye itariki z'ukwa gatanu. None barashaka gutandukana n'umugore. Naramubajije ndetse ko mutarana abana ikibazo ni ikihe, ati yarambeshye nyine sinshaka kuzana nawe. Ubwo rero inzira baciyemo babana biciye mu mategeko buriya bwibyoroshye, ariko gutandukana biragoye cyane. Cya mbere ubu ukwezi kurangashira basezeranye bihita babatandukanye ntabwo byoroshye ntibishoboka. Iyo ubwo babanye batabitekerejeho neza barokore ino bajya bavuga ko babanza kwerekwa aho bazabana. Buriya iyo weretswe wenda hari Imana ntabwo kubeshya. Kubera ngo bakishe isezerano ubanza hashyizeho ibindi by'umweru na bitatu, hano hasezeraniye mu masari n'umunyarwandakazi. Uri mu masari nyina w'umuhungu, umuhungu ni we mu masari. Nyina w'umuhungu bwakeye aza hano ati nari ntaranganye imico y'umukobwa agiye gushaka imico y'iwabo famiye kwaka. Ati rero ndasanga bitagendana n'abo basaza musezerana ashoreye umuhungu we. Ati simbishaka
gusezerana rero ntabwo ari ikintu cyoroshye umuntu uma ugiye kubana ubuzima bwose ni umuntu ugomba kuba wemera imico ye amarangamutima ye indesho ye inseko ye n'abahungu ngo bajya kurangagiza avuga ati ndashaka umukobwa w'igikara mwiza ufite ibiro bitarenze 50 kubera ko Kigali ngo bakaraba amazi meza ayunguye hashira ukwezi ugasanga yabaye inzoga yari afite ibiro 50 bakagira 80 icyo gihe rero niba warakundaga igikara ukaba wabaye inzoga ibiro 50 akagira 80 ugomba kugendana n'igihe ukabimukundira nabyo ubundi iyo ushaka kurangagiza urangagiza undi imico y'umuntu n'uko ateye n'uko abwizanya ukuri hari n'ababeshyi umuhungu abagira atyo byose akabwira umukobwa ati iyi nzu ni iyanjye navuga ati iyi nzu ni iyanjye ejo ukabona nyirinzu araje ati dusubiza inzu yacu tube twagutije uyu mukobwa ntagafata uwo mugabo we n'umuntu wose bazagendana muri urwo rugendo aba yamubeshye ibyiza mvuga nta nzu ufite rero ubushobozi bwo kuba mu nzu y'icyumba kimwe akabigukundira yabigukundira mu rugendo atabikunda ugashaka undi bagenzi bacu rero ndagira ngo mbabwire ko uburyo bw'ihitamo uburyo muzifasha mu icumbi y'umutungo wanyu ari itegeko mubahitamo uburyo bumwe ubanogeye bumvikanye ndagira ngo rero igihe tukibitekerezaho uburyo muzifashisha mbabwire ko hari ibibujijwe itegeko ryateganyije ibintu bibujijwe kubashakanye yaba umugore yaba umugabo kandi umwe yabikoreye mugenzi we abamuhemukiye icya mbere amategeko ateganya impamvu umunani z'ingenzi zibujijwe kuri umwe mu bashakanye iyo umwe abikoreye mugenzi we ni impamvu yatuma batandukana icya mbere ni ibipfutsi cyangwa ibisebyo bikabije tukana gusebanya kw'abashakanye bikabije birenze urugero nko guhora ucunaguza mugenzi wawe umunena ufungirwa impamvu ziteye isoni kumwe mu bashakanye ni impamvu yatuma batandukana ibi rero mugomba kubyirinda icya kabiri ni ubusambanyi bugaragara nk'ubuhemu kw'abashakanye umugabo n'umugore basezeranye bagomba kuba inyangamugayo umwe agaharanira kudahemukira mugenzi we iyo umwe agiye gusambana rero aba yahemukiye mugenzi we ni impamvu yatuma mutandukana rero bagenzi bacu ibi ni ukubyirinda ari ugufata nabi mugenzi wawe nko kumukubita barwara ntabwo byemewe kumwima ibimutunga kudaharanira urugo yaba umugore yaba umugabo ntibyemewe utandika mugenzi wawe kandi ubushobozi butabuze ntibyemewe mugomba kubana neza kandi buri wese agaharanira gukora kitabangamiye mugenzi we ndagira ngo rero abagenzi bacu tubabwire ko usabwa n'amategeko byose mwari gushyikirije ariko hasigaye kwemeranywa uburyo muzifashisha mu micungire y'umutungo wanyu abagira ngo baze tuyishime Dieudonné na Niragire Germain barahari tubwire uburyo mwumvikanye muzifashisha mu micungire y'umutungo wanyu Dieudonné tubwire ntarisesuye ibaho ntabwo ari wowe wakutekerereza ni wowe mugore wawe jemeye mwabumvikanye ubwo buryo ivangamutungo rusange ni ivangamutungo rusange bahati musuhuke na kaze neza gaze koze twahirwa Ronald na mwiza Gloria
Bogama Geoffrey na Munyangeyo Rachel Koroga. Koze. Kabera Emmanuel na Ingabire Sandri. Nisima Steven na Kaitesi Shivan. Kwizera Edi na Moroza Jacqueline. Mande Gahima Deo na Natambaho. Kwizera. Giringiro Timote na Musa Diana. Afadhal Sangonini Flora na Mukama Musa Rose. Tarazi Ubiste na Iratukunda Pacific. Kwajima na Jake na Uza Isenga Nola. Na kosi, wame ya mashiwosu. Ya mwere wa jima achu, ya la pinyo wa sababu yusu wa yuje. Nika, toa tindi itani, tukare kumango kwa ingano usinyo mitawia gamele. Koi mwago mje kukora kwa kusozu kwa nika gira ya mwimu akana sinya witao kira gambele ya kwa ashingira kwa mgenziwe kime mwakuri kukwa kuhi mwango leo mwaga wanu mwagwe tulawo mwaga wakazani mwe mwaga wanu mwanza kwa hiyo kakara fatibe ndari kikuna kwa kukoso kakanza chibu ya chizamu ye. Hanyuma kasubira magamba kuri munda yo musangane imbere. Yenda soma yuza mazina yo nari mugore yo. Kandi cyo gihe umugore wamuhagaze iruhande n'uryo. Uyu mugabo amaze kurahira. Abakwe bari aho batashye ubukwe. Babasanga guha amashyi buri wese umaze kurahira. Yabwiye mwibuka ko gutanga amashyi mu muhango we yari itegeko. Bemerateganyije mu itegeko kuvuga ko abato bari aho basabwe guha amashyi buri wese umaze kurahira ni muntu bijyagaho. Yasoje rero akurikiraho umugore nawe akarahira yasoza nawe tukavuha amashyi barangiza bombi bagira bakicara heya tukabasinyisha batera igikumwe tera igikumwe cyangwa se tukagufata amajwi njyewe Ndanga Patrice nemeye ko Muhongerwa Olive ambera umugore ukagusinya n'umugore akavuga ati nemeye ko Ndanga Patrice ambera umugabo iyo ubishatse tugufata amajwi wabishaka ugatera igikumwe ariko hari igihe tugutegeka gufatwa amajwi igikumwe cyanze nta bundi buryo ni amajwi ariko ni nabyo byiza buriya umaze gusaza ijwi ritagisohoka mbwira abana tutore ko narahiraga ngira agasohoka urarya byiza cyane. So iyo maze kurahira bose rero hakurikiraho indahiro y'umwanditsi w'irangamimerere. Umwanditsi w'irangamimerere ararahira buri uko wese ahagurutse afashe mu kiganza cy'iburyo cya mugenzi we barebana yumvikana hanyuma tukarahira buriya tumaze kurahira muba mushingiwe imbere y'amategeko umwe abaye umugabo n'abaye umugore uri isirinda irangira utonge nk'umukobwa cyangwa umuhungu. Imamu ndavuga ko uyu muhango mugiye gukora tugakomeye amabwiriza yabwe bazi ko abantu barahagarara hari imbere
abadafite abafite impamvu zituma batabasha gusoma turabasomera hari igihugu si dusoma ariko wagira nk'imbere bikakunanira yareba abantu bakajya areba inyuguti akayibona neza urasoma neza isomi nabi tugusubirishamo soma nabi ivuga ko uti yendaga Patrice nemeye kuwa Jacqueline umbere umugabo kandi ari umugore cyangwa uti bemeye ko gushingira nk'uko amategeko abitegeka kandi siko abitegeka nk'uko abiteganya ukantu n'umugabo akomeye ibanga rero kubyaranire ibanza mbese uhagarare imitegereze urebe umenye n'abagutahibuka ufite isoni zo kureba mu maso ya bagenzi be biriya uri urahagarara ukajya ureba ku mitwe y'abantu bakagira ngo urabareba ariko yirebera iriya hakuvu niyo nibanga mbabwiye ndagira ngo rero dusabe Dieudonné na Germain muze gukora umuhango wo kurahira bahati usuhuke